bakunze ibiganiro bya PACIS TV turabasuhuje. Muri bya biganiro tubategurira bitandukanye ubu turi muri diocese ya Gikongoro neza neza kwa nyina wa Jambo Ikibeho. Nkuko mwagiye mubirarikirwa mu biganiro bitandukanye n'ubutumwa bwagiye butangwa hamaze iminsi myinshi icyifuzo cyo kwagura ingoro y'Umubyeyi Bikira Mariya nkuko biri no mu byifuzo yagejeje kubo yahaga ubutumwa mu myaka isaga 40 numwe irashize ubutumwa butangiwe Ikibeho. Byatumye rero twegera umwepiskopi wa diocese ya Gikongoro nyiricyubahiro Musenyeri Celestin Yakizimana kugira ngo atubwire ibyerekeranye no kwagura iyo ngoro y'Umubyeyi Bikira Mariya. Umushinga watangiye gute, ese ugeze hehe? Uruhare rw'umukristo ni uruhe, cyane cyane ko iyi bazilika ingoro ya Bikira Mariya atari ya padiri, atari ya musenyeri, ahubwo yari y'abana b'Umubyeyi Bikira Mariya abakristo twese. Reka rero muri kino kiganiro cyihariye tugiye kumwegera atubwire uko iyo gahunda imeze, intangiriro yawo, umushinga aho ugeze ubu ngubu, araza no gutinda cyane ku ruhare rw'abakurikira iki kiganiro abakristo twese muri rusange haraho mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Reka tubahe ikaze muri iki kiganiro, dutangire tumuha umwanya atangire atubwira uko iyo gahunda imeze. Murakoze. Nitwa Musenyeri Celestin Hakizimana, umwepiskopa diocese gatolika ya Gikongoro. Mbajije ikibazo gikomeye ariko kinoroshye. Ntabwo ari umushinga wo kwagura ingoro, ni umushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ya Bikira Mariya. Ntabwo rero tugamije kubaka ikintu kinini Kibeho. Umushinga wacu ni uw'ibanze, ubanziriza indi yose, ni wo kwagura ibikorwa by'ingoro. Mbese ni ugushaka ubutaka buzubakwamo ibikorwa byose bizaza Ikibeho. Umushinga wa mbere dufite ni wo kwagura hazubakwa ibikorwa by'ingoro ya Bikira Mariya, kwagura ibikorwa by'ingoro. Hari abadukoreye inyigo itubwira aho umushinga uteye, ababizobereyemo, abifitemo ubuhanga, batubwiye yuko kwagura ibikorwa by'ingoro bizadutwara amafaranga miliyari 3,500,000,000. Rero twabitangiye ukwezi kwa gatanu kurangira n'ubutatu na rimwe z'ukwa gatanu uyu mwaka. Tuvuga yuko kuri 28 z'ukwa 11 uyu mwaka bizabirangiye. Twatangiye ku munsi wa Bikira Mariya hagati ku mukwa 8 ku 15 habaye umunsi mukuru wa Bikira Mariya. Tuvuga ko umunsi mukuru uzakomeza kuyobora ibyo bikorwa aho ugasuzwa na none ku munsi wa Bikira Mariya w'Ikibeho wa 28 z'ukwa 11 uyu mwaka. Kuri dutangira umushinga twatangiye nyine mu kwa gatanu, ariko mu rwego rwa diocese ya Gikongoro twawutangiye ku itariki ya gatandatu z'ukwa gatandatu 2023 mu nama abapadiri bose ba diocese ya Gikongoro tubabwira umushinga bayifashijwemo na komite nyobozi y'ingoro ya Bikira Mariya. Tubabwira umushinga ukomeze, tubabwira ibyo dushaka kubakirisitu, hanyuma nabo bafata ingamba zo kujya muri icyo gikorwa. Twese dutangiye kuri diocese ya Gikongoro nka diocese pilote, hanyuma diocese akakurikiraho, igihugu cyose kigakurikiraho, n'isi yose igakurikiraho. Ku Gikongoro aho tugeze twakoze igice cya mbere, tureba tugeze dusanga dufite miliyoni 15. Ubu ngubu ku itariki ya 25 z'ukwa 9 twari dufite miliyoni 15 ku Gikongoro, diocese ya Gikongoro yonyine. Turebye aho umushinga ugeze mu rwego rw'igihugu, mu rwego rw'isi, twasanze dufite miliyoni 37 n'ibihumbi 10 by'amayero. Twasanze tukiri kure cyane, ariko byatewe n'impamvu zikurikira. Impamvu ya mbere ni uko muri diocese zose mu kwa 7 no mu kwa 8 hari ibikorwa by'Utanga, ubupadiri, ubusaseridoti, hari ibikorwa by'abihaye Imana byo kujya mu masezerano yabo. Ukwezi kwa 8 ni amasakramenti yo gukomezwa, kurya padiri babanje kwiyitaho, babanza ibikorwa byabo bya Kibeho babishyira mu kwa 9, mu kwa 10, mu kwa 11. Niyo mpamvu ari igikorwa cyagenze buhoro buhoro. Ntabwo duhuye, twarinenze, turigaya, dufata ingamba yo kwisubiraho.
tuzisubiraho gute rero twavuze ko abanyarwanda turi 40% b'abakristo gaturika ubwo abanyarwanda bose ni 12 million abakristo gaturika ni 4 million twavuze yuko umukristo wese gaturika atanze igihumbi twajya 4 million ngo twarengeje ayo dukeneye ngo rero tukumva yuko nabo bitaragezweho ni ngufu nkeya twashyizemo gushaka gucya kwabaye cyangwa se abantu ntibabimenye ngo twigira inama muri iyi minsi yuko tugomba gutangira uburyo bushya kumenyesha iki gikorwa tujya kuri PACIS TV tujya kuri Radio Mariya tujya muri Kinyamateka kugira ngo umukristu gaturika wese mu Rwanda abimenye kandi mu Rwanda hose twatumije ibyo nyobokamana rw'abapadiri bakuru b'amparuwasi yose gaturika mu Rwanda baraje bari kumwe n'abakuru b'inama nkuru za paruwasi zo mu Rwanda hose twabwiye icyo gikorwa twahuri Kibeho turasenga twabwiye icyo gikorwa bagitahana bakigira icyabo utushigaje kubaza rero ko byagenze muri ayo madiyosezi muri iminsi rero twakoze nanone twandikiye amabarwa abantu ku giti cyabo abantu b'abacuruzi abantu b'abakristu bakomeye abantu bakozi ba leta twandikiye amabarwa yihariye abasaba iyo nkunga kuri twiteze yuko mu kwa cumi no mu kwa 11 hari ikintu kiziyongeraho ku buryo tuzajya kuri iyo ntego kwa 11 ariko mu kwa 11 nitashoboka tuzongera igihe kugira ngo iki gikorwa gitungane murakoze cyane mutubwiye uko umushinga watangiye naho uhagaze ubu ndetse no gukora assessment kwisuzuma abantu bakaraho bigeze ariko mwatubwiye abo mu Rwanda abo mwandikiye ariko turazi ko ari community y'abakunzi bakibeho inshuti za Kibeho baba mu mahanga ese abo ngabo muzafata indege nabo mubasange muri kuganira ku ikoranabuhanga kugira ngo no batange ubufasha bwabo twiho twatangiriye twatangiye kuri dosiye ya gikongoro kuko niyo nyiri gikorwa nta ujya gutera uburezi arabwibanze kandi yakurishira ku rugo twahereye ku rugo ku gikongoro yatubanza kumwisha abakirisitu ko tumeze ubu niho kwa abakirisitu bameze ku gikongoro twagomba kujya kuri 200,000 none tugeze kuri 12,000,000 turimo kwikubita agashyi kugira ngo turebe ko twazagera nibura ku 100,000,000 abanyarwanda nabo bakunda Bikira Mariya kandi nabo twabagezeho tunyuze ku bapadiri bakuru babo aho tuzakomeza tubagereho muri iyi minsi ubwo mu kwa 10 kugeze kwa 11 tuzasanga mu madiyosezi yabo tubibutse bitwabwiye urugero nyokamana bajemo hanyuma ubutumwa bwa Kibeho si ubwa Kibeho gusa si abanyarwanda gusa nubwo ku isi hose niyo mpamvu twandikiye abanyaburayi abanyamerika dufite amabaruwa mu ndimi 9 twagiye duhindura mu ndimi z'abanyamahanga muri iyi minsi turimo kuzohereza kuko mu kwa 7 no kwa 8 abanyaburayi bajya muri konje baba bari mu ngo zabo twabaye tubitondesheje rero tubaye ko mu kwa 9 no kwa 10 kwa 11 ngo tuzabageraho twatangiye kubandikira ndetse n'ukuntu by'umwe bibiri nzajyayo njyanye amaruwa menshi kandi tuyaha buri wese ku giti cye kuko natwe twizeye yuko mu kwa 10 kwa 11 bazatugoboka kandi bakunda kiliziya kandi bakunda Bikira Mariya w'Ikibeho cyane ku buryo turumva yuko ntacyo bazamwima bagifite mutubwiye ko umukristu atege yasabwa byibura gutanga igihumbi rutse ko mpamya ko nuwatanga 5 n'10% mutayanga ariko umuntu yayatanga hehe yanyuza ni mu giseke kimeze gute rero ndagira ngo mutubwire izo mekanizmu cyangwa se ingamba zafashwe cyane cyane byekeranye na konti kuko niho bibarika neza kugira ngo noneho abantu bazatange ayo mafaranga iyo nkunga ikindi kandi hari abagira ubushobozi ubwo ni konti ziba ziri mu manyarwanda ese ni konti z'amadolari ni konti z'amayero nabyo ibyo byose abantu nyine baba bikeneye ubwo rero ndagira ngo umutubwire kuri izo za konti cyangwa se kuri iyo nzira abatangamo inkunga bayinyuzamo makuru cyane twandikira abo bantu baje tubanyuzaho abanyuza ama konti kandi twambe twakoze nuko ufite amafaranga mu ntoki twashyize muri buri paruwasi ibitabo bakwandikwamo ugatanga inkunga yawe ukayiha umuntu uguha agapapuro kandika kandi kanditseho ayo utanze
byanze kunze inkunga zatugeraho kubadafite rero cash kubadafite mu ntoki twabafunguye amakonti bagomba kunyuzaho ayo mafaranga ari mu banyarwanda cyangwa se mu madolari cyangwa se mu mayero muri koje banke dufitemo amakonti atatu fimo konti y'abanyarwanda konti y'amadolari konti y'amayero kufite abanyarwanda anyuza muri koje banke 00013 akarongo 01 39 07 99 3 akarongo 31 bar amafaranga y'u Rwanda afite amadolari muri koje banke 00013 akarongo 01 39 97 4 akarongo 32 bar USD amadolari muri koje banke harimo n'amayero koje banke 00013 01 39 02 99 5 akarongo 33 amayero ni banke ya Kigali ifite amanyarwanda amadolari n'amayero amanyarwanda ni 00 06 06 09 52 61 39 amanyarwanda amayero rero ni 06 09 52 31 amayero ku madolari 00 06 06 06 92 5 272 bare amadolari y'Amanyamerika ni banki popere y'u Rwanda ni 4 8 1 4 7 6 5 6 5 6 6 5 6 6 muri rimu ya gikongoro 05 10 37 29 twibagiwe na momo pay na irahari akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 06 17 13 urwego yego murakoze cyane monseigneur mutubwiye imiyoboro cyangwa se aho abantu banyuza iyo nkunga ariko noneho ndagira ngo mutange ubutumwa bwo gusoza abatekereza bati erega buriya biriya bintu burasanga hari ubundi bushobozi bafite cyangwa se ibi birareba bagatorika gusa hanyuma ubutumwa muri rusange bakurikiye PACIS TV bari bakurikiye nyine ubutumwa muri gutanga nubuhe butumwa mutanga kubugenewe abantu bose birebana n'iki gikorwa urakoze cyane nabwiye abagaturika banyumva yo kugikorwa n'icyo abantu bose bakunda Bikira Mariya ntitumukunda ku buryo bumwe ariko twese turamukunda nta wakunda umwana ngo yange umubyeyi nta numwe utarukanye umwana n'umubyeyi nubwo wenda tumuha icyubahiro kimwe ariko bose baramukunda kandi baramuzi igikorwa rero rwose ni cy'abantu bose umutima mwiza abantu bafite umutima wa kimuntu bwo gikongoro araporoso baduhaye inkunga rwose nayo isilamu batanze inkunga kuko iyo baje ku mazi y'Kibeho bakavoma amazi umwana w'umuyisilamu arakira umwana w'umuporoso arakira hirya akize rero avuga ati umubyeyi ni ingirakamakuru twese ngo rero ubutumwa nagureho abanyagaturika gusa nagureho abanyarwanda gusa bureba abantu bose ku isi hose kuko ubutumwa buratureba nta nubwo dushyiraho igiciro ntabwo ari igihumbi gusa makeya ni igihumbi ariko ufite 10,000 ufite 100,000 ufite miliyoni hari n'uzaduha miliyari barimo kwiyerekana bose bizaza bisanga impamvu y'icyo gikorwa ni ukwagura ibikorwa by'umubyeyi Bikira Mariya ntawakwifuza yuko twatura mu nzu nziza ngo umubyeyi Bikira Mariya turi mu ihema ntawakwifuza yuko abantu baza hano bakarara hanze kandi abaza gusura Kibeho si abagaturika gusa n'abaporoso baraza n'abagaturika baraza ahokoko aha ngaha ni urukerarugendo nyobokamana
agarukira urugero rw'abagaturika ngira urugero nyobokamana umuntu wese n'udafite idini yazangaha akakirwa kandi akakirwa neza buryo buhuje n'imyemerere ye kikorwa kirabe twese nagukireba gusa bamwe kera twese ufite uburyo bwo gutanga atange kandi wese afite cyatanga uko iyo dufite byose ni impano y'Imana nta wimu wa mwimi gahubwo tumugira impuwe rero tumuhe kandi azadusubiza dukubiye karijana. Murakoze cyane rero reka tubashimire kuri ubwo butumwa mutanze ubwo tubasanze ikibeho hari nubwo muzatera intambwe mukagera kuri PACIS TV mukongera mukabera mugasubiramo ubwo butumwa. Turabashimiye cyane nyiricyobwo musenyeri. Nawe murakoze kuza rwose mudutumira tuzaza tubasange aho mwicaye ku gico cya PACIS TV turashimiye cyane. Abari bakurikiye iki kiganiro twajyanaga na nyiricyubahiro musenyeri Celeste Nyakizimana umwepiskopi wa diocese ya Gikongoro watubwiraga ibikorwa byo kwagura ibikorwa by'ingora bikira Mariya kubyagura. Turabashimiye cyane twasobanukiwe neza uruhare rw'umukristo byibura makeya ni note y'igihumbi ndetse kandi twese nta muntu utagira ikintu na kimwe akesha umubyeyi bikira Mariya hari uwamugannye arakira uwanywe kumazi y'umugisha agakira wazanye ibyifuzo bigasubizwa wahakiriye uburwayi ndetse n'icuti zabo n'imiryango yabo abo bose nabumbye bikira Mariya yagiriye neza ntago ro twaba mu nyumba nziza nkuko nyiricyubahiro musenyeri yabivuze ngo hanyuma umubyeyi akomeze abe mwihema nta n'uwakunda umwana ngo yangu umubyeyi bityo rero ubwo butumwa burumvikanye reka natwe dukora uko dushoboye mu bushobozi bwacu dutere iyo nkunga uwo mubyeyi dutere nkunga diocese ya Gikongoro muri byo bikorwa irimo tubashimire cyane rero kandi tunabararikire mu bihe biri imbere kuzongera gukurikira ikiganiro tuzagerana na nyicyo musenya tubwiraho ibyo bikorwa bigeze mwari kumwe na muri se bisenge imana ndashimira musenyeri Celeste Nyakizimana tuganiriye ndetse n'abamfashije kugira ngo ikiganiro kigende neza tuzasubira ubutaha.